muze kwitabira abona mwaje muri benshi nubwo abandi bataraza ariko nabo bazaza ikosi rigiye gutangira biri serie ko rarukwirukanga gato buri ametro zingenzi katsi nagari nyinshi ikosi riracyakomeza tugukwenda tukazenguruka nyungo yose nabyo kuruhuka ikosi maraje mwe muri menyere cyangwa kizingano zizarangira bamwe mufite imico myiza abaje birata bagatabyararangiye amataka bavamo ibikomanga mu gitondo bikabashiramo turumvikana rero aha ngaho ni mugiye niwe mufasha karoko gatoya n'iyitoso ndaje nibagezeho mukanya. Shiramo nizere ko none nta muntu gutekereza ngo amafilime ngibiki amasaba ine muri mwishyamba nizere ko ibikoma byatangiye kubashiramo neza yeso mugiye gukora mugiye rero gukora akandi kare kantu gatoya ubundi bari ko mugiye kuruka mugiye gukaraba indi kwese tuzarikomeza ejo yeso sawa ashaka no kujya kwirira umugati sazagiraga nari Tugiye gutangira rero. Pare! One. One. Rotation. One. Pare di virtani right and left. I'm carrying grass. One, two, three, one. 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 Kuri muri guhindukira mwese n'imodoka bishaje murebana nuko bindi ku murongo neza warugiye gusoma mugenzi ari waje gusomana wa bici ndabona musa nkabananiwe ikambare ko mujye kuruka tuzakomeza ejo yirukaga kandi mwese ngiye kurase hejuru w'amasasa tanga ndamu
Inizere ko utavunitse yo. Cyashire byo round sweeta n'ibintu yankoriye. Uziko tajya nareba yuko abantu mana barabashista ngana bashyemye. Bande wowe. Nirukanse nandigerageje no kumureba basinge nde ko twahuza amaso mwishijisho. Ako umuswera yakomeje mana. Cyamurekero zikaramutsaje noneho yabirukana. Wabonye imisozi twazamutse. Wanano hari bari gucuruza mu mujyo kugura. Gucuruza rino shyamba wagurahe wagurahe. Uko njye guturaba hica. Mani sanaza. Sani tukorera umutima ni mujye kugura. Afande nanu kwa mwica gasiri nabyo yakumarira. Nabo se mushaka kujya muri dushe. Na hari tugende mu gihe n'ikuki n'ubwo ari ikara n'icyuki mura mufana nge narubye ahubwo tumagare nabo yawe n'ijye tujya kwikoza umwe duhita tumutorokesha agenda tumutuma bakora Man, Ako karaga fande kakushituza. Ikintu nani? Karaga fande kakushituza ariko ndwose naba. Mani kano kanya ko kumene ka kwifunze twara turutse karitsiye zimwe. Bone je bero yaye bizabishuza. Nawe fanyo nawe. Ah!